Wowe ushyira umutwe muri Nzaruhahira kandi tugiye kugura ifu mu Caritas. Mu bufu nyine tugiye kuzana. Kugira ngo mahe nkange ino hene, nabonaga yanakiriye, ariko Kiriya birya ni ibyo mu cyaro sha. Hariya hafi bahamaye akazi ndakanga, nigira umuntu wa danger w'umuhatari kari biryaho. Noneho nagiyeyo ngarukana izi rinete. Aho kwemera kwawe kuzagukoraho. Icyo kibazo cyo kwikopesha, naragiye bampa amarinete. Se ko bagwaye amarinete atuzwi? Nanjye rero mfite amafaranga atuzwi. Ese ubwo akandi karahuri uzagakura? Nimbona amafaranga ya 500, ubundi namwika nkubwire, namuhaye 500, sibyo? Arambwira ngo akira izi rinete, akandi uzagafata nubona 500. Nimbona 500 rero nzahita ngenda ahita akama. Urabura 500? Ndabura. Iyo ugenda kwaka kariya kazi bakaguhemba, ukajya kwishyura ayo marinete. K'ingurube ko kwahirira ingurube. Si akazi se Asalamu kaguhemba? alaikum, ndi umuyisilamu udasiramuye n'amazi, ntabwo nakahirira ingurube njye uko byagenda kose. Uvuye mu cyaro rero uhita uba umusilamu. Ndanasiramutse nyine. Uzambwire ngo ujyane, ahubwo nawe umusilamu wanditseho nagusiramuje inaha. Njyewe nsigaje no kuririmba. Ugeze inaha mu mujyi wa Nyanza n'urugero wakubwira, dore kiliziya ya Nyanza bajya bavuga, dore hariya ni kuri stade wakigiye. Njye Nyanza ndayikunda. Kiliziya se ujya kuhasengera? Njye njya mu musigiti, sinakubwiye ko ndi umusilamu wa kigenga we? Sibyo, dore aho bita kuri be. Eh, iriya nzu? Kiriya kinini. Kuri baka. Bayita kuri be. Ni beka. Dore uriya musozi bawita Nyabisimba, Nyabisimba. Bicanganye pe. Dore hariya ari kuri Orompike, dore biriya byose ni ibigori, biriya byose, dore biriya ni isoko, ku isoko. Maze tuzajya kwiba nk'ibijumba. Kuko ikijumba Mu isoko. Agezweho za pizza wakigenga, harimo pizza, hari bombo, Big Daddy. Big Daddy urayizi? Pizza se ni iki? Ni igipiza nyine, ni pizza mbona ntya. Iraryoha ariko se? Mba ndagaswe, wowe uzayigure wumve. Uzayigura se wakigenga utarabona n'akazi? Iraryoha kurusha ubufu? Ntabwo ntacyahiga ubufu nyine, ariko kigwa mu ntege, umuntu azajya abikora yipoye wakiginga we. Ariko se mwana, reka cya gihe twakubitanye wirukanka imvura yaguye. Cyagiye nyiza se? Cyagenda kugutoya umuganda muto. Eh. Byakugendekeye bite ko twahuye wiruka? Byihorera, hari agasore twahuye kagufi y'ukuntu wagira ngo kagenda kicaye. Kagakara. Cyane, ariko yari ari kumwe n'akandi. Bakita batesite icyo ngicyo cyo ndakizi, mbuga ndabona cyarayogoje. Ari n'akandi karekare bari kumwe nako k'igikara ukuntu. Kari Bari kambaye banyishe. ukuntu ubona kari seri. Eh. Bakita pati. Eh, ndumva uri Babi kubahamagara. cyane, hariya bakwinjira bagakuniga tukazabura n'ivu. Njyewe numvaga nanabakubita buriya ariko. Yawe, uraba udashinga ngo urabyina, ubona ukubitiye n'ugiye kuragira ukagira ngo niko wakubita n'abantu. Wagiye witunda wa muhungu. Se turiya dusore nitwo twabayogoje mwebwe. Ngaho none se wowe wiruka ujyayo, wajyaga he? Ntiyavuge. Eh, najyana nari kubakubita buriya ariko. Ariko se ubundi bakuzizaga iki? Byihorere man, bari banyambuye amafaranga yanjye man. Oya, uri kumbwira ibisambo. Eh. Noneho cyagiye duhura wiruka, ukajya wirukanka Eh. ukangonga nkakubita igifu hasi. Man, nari mvuye gutanga umugisha man mu ishyamba, nka bimwe byo mu cyaro nyine. Kwa Damascene akayuhu watanze umugisha. Mu ishyamba man. Bari kugaca umurundi kabuno. Tujya kugura ubufu. Reka nkubwire wakigingaho, iryo kote rya bosi warihawe nande? Uzi ko nari nabonye ko ari irya bosi, none warangica ndagazwi nimusanga mu rugo. Bose. Bosi nyine. Ayo, ubona nabaye umunyamujyi none ngo ni irya boss wanjye, ntabwo muheza ashatse. Uzari muheza uba hehe? Aho uba ni havuge wakigingaho, ujye ugabanya ubuntu bw'ubufu. Njye mbona ahubwo tuzanaterera mbere yo guterera na bosi. Ndabona nanjye saga. Se mwana, ko tunaniwe, ubundi waretse tukicara hano? Hanyuma se nibwo uri muri Tanzania? Narabapeti iyo ngeze hano buri gihe, kuko iyo ifi ihiye ndabahamagara ngo bakaza, ubundi bakarya. None rero ngiye kubahamagara mbatuma ifu. Ibyo si ibintu byumvikana, man. Abahamagare, bahamagare rwose. Bahamagare tubanze twicare bayo, ariko tube tuganira. Umva, noneho Migambi araduhamagaye, tujye kumwita. Wabona ari bariya bana. Mwana, dore ibidogo bya kibera. None se sibo nahamagaye? Nta wundi waza namuhamagaye. Biriya bidogo mubanguke sha, mwangegeramo. Dore zikatagira izo nkunda gutuma, mwana, zikaza nkazifu iyo nzitumye zikangira. Ubu saba barabikorara. Mwana, salama muhungu wanjye. Rama. Imeze bite? None se Migambi, ino kadage wayikuye? Ndo kadage niyo iwacu mu cyaro, mwangegera mwe mwarayibagiwe? Si mwe mwajyanaga kuragira ihene? Reba ukuntu isa wenda gasa. Ibi bikanura nk'idage nyine wese si tuma. Akira mwana, mugende munzaniraga, mubwire ati boss arayazana nimugoroba. Nabi. We muguruke. Reka mubwire, hari umukobwa twari turi kumwe, uzi akaririmbo yaririmbye ariko? Ntabwo nkazi. Wakabwirwa n'iki se? Nagakubwiye nyine, tegereza nkakubwiye. Yararirimbye indirimbo, ni umukapo bita Elementi na akiri ni boss na Neri Ngabo. Element. Oh, yeah. Ntago ari we, ni Ni gashyashya se? Ni akagoma nuza, umutipe mugufi bamwita Christophe. Kanisoro. Kanisoro. Waramumenye shaka nisoro aho ndi twatawe aho nakunze niyo ndavuga, arya avuga ngo iki wumvise nisoro niwe niyo boss. Oya, wowe umaze iminsi uyumva, wenda pira aho. Aravuga ngo ijya mu mwanya nkamenya uko niyumva, ukamenya uko niyumva, Nareka bose nkajyana nawe umubwire. Ibyo nigira. Ibyo wigira, uzabona akazi, ibyo wigira. Nareka bose nkajyana nawe. Gerageza hano abimbwa iki gisenge iki. Tukaba turi gusakuza. Ikigo, itonde nkubwire, ari imbwa ifite agaciro kanini. Reba ko imbwa ibayeho neza kurukundusha iyi nyama nkarya uburagara. Buri munsi. Arya uburagara arya uburagara. Wandangiye. Arya uburagara imbwa mu matara. Imbwa iryamye ku buriri barayoza sha, ikigenda mu modoka kayinyazina mu modoka. Ugomba kurara amasabye akazi. Bose bakazi si kwinjira wayinjirana, ubwo ngubwo waba uri imbwa ukarya uko nguko umuntu akayinjira. Bene imigenda agahinda rwose, ni gute imbwa ibayeho neza kundusha? Imbwa ndumva irenze, man. Iby'imbwa tubyihorere, iby'imbwa tubyihorere. Ka gakobwa wateretaga mu cyaro, harya mu cyaro babyita kubinda, kamwe wabindaga mu cyaro. Eh, ndakibuka kariya. Gasigaye gafite umuceri w'umusitari, bakunda guca hano nimugoroba batambitse hariya. Gusa ni umusitari kundusha. Uribuka mu cyaro ukuntu nawe gakomaga? Wakomaga uragira ihene, wiruka igira ugenda inyuma yari umusitari. Genda inyuma ya zeru. Umusitari mu cyaro, ariko kuba umusitari mu cyaro bitandukanye no kuba umusitari mu mujyi, tubime. Nta mu mujyi, nta mu N'ukuntu ugiye ndenze, man, ese ubundi bumbone ayayayaya, kuba ukiri umwana hari umusore mwiza nkanjye wigeze ubona? Man, reka nkubwire, igihe cyose nahereye kure nta kintu kizima umbwira. Abandi bagura iPhone kwaka ibiki, wowe ikintu cya mbere wanguriye usibye iyi ngofero ikindi wari wanguriye. Uranyibukije, noneho kamigwereka ugure iPhone. Noneho ukuntu noneho uteye urayizi, ni coca cola niba uyizi. Njye reka nkubwire, hari igihe iyo turi kugendana, iyo turi kuganira, bitewe n'ibiganiro tuba dufitanye, kenshi na kenshi njya nikanga yuko uri ufite n'amadayimoni ari kubikora. Jewe? Ubu mbeshya beshya umbwira utuntu. Ma, ntabwo mbeshya. Oya, nawe tuvuga. Chéri wawe arakubeshye, ma. Utambeshya se, abahungu b'iki gihe ntabwo musigaye mubidukora. Ariko nta ibi, noneho ubu ngubu noneho ikintu cyose ni igikorwa, kureka igikorwa we cyatanga. Ubwo se nicyo uzakora kugira ngo mwumve ko Things say they wise. Ushoje ubisuku. Kampe kubyizera nyine. Aya, sibyo uzibonera. Ibintu byaramaze nyine. Ubundi wowe uzemera, man, iyo nibyo mbona wigira tu. Njye nemera nahabonye neza kuba nijyaho utuntu twongera. Tuza wowe, ibintu bizabona byikoze. Kamita kutizera ko musigaye mutubeshya. Ntabwo ngiye mbeshya mama, kandi umenye ko ari seri. Sure, I'm crazy. Ariko reka nkuririmbire akaririmbo gatoya. Ntabwo. Hari akaririmbo bajya bavuga ngo byibuze urukundo wiruca amazi. None se kuko njya rukundo uruta amazi? Ruca amazi gusa. Aha mbona utabyita cyangwa ushaka ngo ratateta tuzana umutima bro tutashaka pizza iPhone ndetse n'imodoka. Ubwo urumva muri make niyo nshaka. iPhone n'imodoka. iPhone n'imodoka. Rero uzabibona tu. Kahise njye ntabwo wanjyana umukobwa man. Dore do singuriye se ayigabi babe hano We ayegamiye naza. Uwo mukobwa naje, wowe sigara sigara. Wose uri kujyayo uwo umuntu araguhamagaye. We ntabwo baguhamagaye, mubuganiriza nanjye mbe mbeshe uno mukapu ukamubeshe umva se umubeshe umva se umubeshe rero buriya. Ayinamiye dore waragiye uratwanga. Mbese ubundi narakundaga ko muri mu marenge. Sibwo ntabwo unyibuka. Ntabwo ndi kukuyoboka kuko abantu benshi baba baraguciye mu maso bari benshi. Ngiye kunyekana ko utari uwo mu cyaro se? Mu cyaro? Nta gihugu. Ndabona ndi uwo mu Sishuko cyaro. gugu. None chéri wawe, chéri wawe iki? Iki gihugu hari ahantu nyizi kirimo kirarya mu ishyamba. Chéri wawe. Akuzi wa gihugu. Wowe ndakuzi. Wowe narakubonye. Uyu ni chéri wanjye man. Njyewe ni chéri wawe. Aho se umuziye? Zitumuzi mu cyaro bamwita inkamiye. Bamwita inkamiye. Iwabo bari bafite ni umunani nibo bari bafite nyinshi mu cyaro. Mubaza mubaza si witwaga guti kera? Kuki ushaka kurimenya? Rivuge narivuge noneho. Ayingamiye yari chéri wanjye. None ubu ibintu kugiye kugenda. Bevo. Wese mu byo twabaye. Ariko se yamutware. Wo kugira ngo njyane uno mukobwa wo kugira ngo munjyane. Reka mbanze mubwire wa musore. Namujyane. Ntabwo Mba mbanze wamunjyana. mbabwire reka tubyoroshye, reka tubyoroshye. Tubyoroshye. Ko mbona muhagaze nk'ibisiga bishoreranye bigiye kwa murarebye musanga ndibagiro cyangwa Wowe chéri wanjye. Iyi chéri chéri. Kimanitse ku gahanga cyangwa ku munwa? Wabonye igiceri cy'igisitari, reba ukuntu kiba cyambaye. Ubwo rero Ubu umuntu yanakuri bata. Kuki biri baka ibindi? Wowe wowe sibyo? Umva musore, ndabona warizo. Wowe nawe ubu ngabo namutware. Ntabwo yamujyana. Namujyane. Ahubwo wowe reka mbanze mbabwire. Banza wifashe. Mureke mbaki reka ngukirane. Nanjye mbe Hagarara hano gato nkwereke, hagarara hano gato nkwereke. Urumva ushaka ngenda? Ntabwo ngushaka kugura Ni chéri wanjye. ukugutereta ata ntabwo ari ukurwana. Uri chéri wanjye. Ngende chéri wawe. Chéri wanjye. Bisubiramo kenshi, ngende chéri wawe. Wari chéri we. Uyu usaba mukwiye. Ko nari chéri we se tukaba tutari kumwe, urashaka iki kintu? Arabyemeye arabyemeye. Ko nari chéri wawe Yemeye, tuba ni tutari Kera sha. Bamwita ingamiye. Hari kera. Uyu ni ingamiye. Wawe. Hari kera kigenda. Aho kugira ngo ugire Aho kugira ngo ujyane uno mukobwa. Yarajya mu giti nkarekura. Genda sha. Bro, urandetse ngo niyahure. Niyahure koko. Oya bro. Urandetse koko. Bro, akira karuvati inige neza bro, akira n'ubundi cyane n'ubundi nani wazafatisha amwitiriyemo yamo neza. Nawe urandetse ngo niyahure se man? Yahura nyine byane tiri kusimbuke, ndatanga amakuru tiri kusimbuke. Nta bukunzi bwawe mbonye. Ziri kusimbuka kutazirika. Nta bukunzi bwawe. Ni igitekamutwe cyawe, imitwe yawe cyane. Niyahure. Iyahura nyine ntabwo upfuye umunsi wapfa ejo ushaka ihaguruka sha n'ubundi ntabwo byaguhira mwana. Nakubonye nyine. Reka twigendereye.